kubesha nibukuri kwawe kwancengura umutima disindirimbira nubwo ijwi ryawe ryabariyanga gumana nanjye niyo waba ufite aho kujya mbwira mutima nibibyo nibwira bwira umutima kumunda. So today it's a very special day because our friend is getting married and we just want to wish her all the best. We love you so much. We know you are going to miss us, but we wish you all the best. Zabyara bana benshi. Yeah. Gendubwira inshuti zawe ko nzabana nawe gendubwira inshuti zawe ko nzapfana nawe ngaho genda maze ubwire mama wawe kandi genda maze ubwire papa wawe wowa ngira mutima n'ibyo nibwira bwira umutima nanjye nukuri sinzaguhinduka oya sinzi uko nabisobanura uzagira ubukwe bwiza kandi nifuje kuzabyara aho murakoba kandi urugendo utangiye ahangaha uzarwinjiza mu Rwanda amahoro. Congratulations. Twajemo bavandimwe kandi turashimira inshuti n'abavandimwe mwaje kudushyigikira uyu muhungu agahara kubyara kuri nimubwire ngo filime zisiza ngaha gusa hari icyo bisobanuye ubushize yarashatse aho umugabo arubaka ariko uyu munsi abwira umubyeyi ngemanyi ati nanjye ntabwo nakomeza kwitwa umugabo ejo abana batazambaza ngo mbese papa baba batirijwe hehe uyu munsi rero nk'uko mwabibonye ku butumire afata icyemezo cyo kujya mu kiliziya arabatizwa none ababinyemereye ko yafashe icyemezo cyiza kandi mukaba mwamuhera amashyi buriya kumira yaje kwicara rero dukome tuganire. Masi, mwabahamba kimukabyara umusaza Auguste ati muzehe kamanzi bagaragaye ko rwangemanyi ati nakira bakare urazi ko imfura zatumiranga ariko mu mfura guhuje umucyo ntabwo ari kunumira ngo nze amara masa nze
ntacyo mfite ati rero mvukire nk'iyi yari mukwiriye ku mubatizo n'ibyishimo by'umuryango mwagize abavuga bane neza Merci, merci, graduation day. Merci, merci, promotion. Nous disons merci. Amenoya comme ta mou. Monsieur Jésus, avec tu gagnes ma saison. Aïe, ma saison. Nous n'avons pas de temps de chambre. Ariko ngiriyo Ariko ngiriyo ubwo twaduherukanye twaje wanyu tuje gufata irembo murariduha ndetse tubatura n'ituro murarishima Ariko tujinama tubabwira ko tuzagaruka ariko tutazatinda rero nazanye n'umuryango mugari n'umuryango aje mpagarariye ariko nitwaje mu kuboko ntabwo twaje mu kuboko ahubwo twaje twitwaje amaturo twaje twitwaje twaje twitwaje inzoga kugira ngo rero databuja nyemerera maze sikugora kuko nubwo bose tutangana ari kungana na data rero mfasha maze wongera ugejuru irituro nazanye maze ndikutura urakoze cyane murakoze gukoma mu mashyi wenda hari abasobanukiwe ko twebwe aho umuryango wange manyi tuzi ko turi mu gitaramo cy'umubatizo wa Jean Claude nibwo ubutumire twabahaye ariko kuba mwatwiwe umugono mukavuga ati reka natwe duprofite tuvuge ikiri ku mutima sinzi icyo umusaza Kamanzi aza kubivugaho ariko njye ndatunguwe wenda hari hari uburyo abandi babizi njye ndatunguwe muri uyu muhango kumva hazamo ngo twarakundanye ngo twazitsanye andi masezerano ibyo bintu birantunguye muze rwose muze ku buryo mwaganira murakoze ugize neza bitewe n'uko nyine wageze mu rugo rwanjye tubivuganaho uzi ko nsaba umwana w'umukobwa ariko waje uje gusaba irembo irembo nariguhaye none ukavuga uti sinarimba ukuboko none kugira ngo none niba ufite ubutumwa urabungizaho ntabwo naguha irembo ngira icyo nkwima nagira ngo bitarimo kuzimiza ati ntabwo ndi padiri ku buryo nakomeza kwakira amaturo gusa cyangwa mbe pasiteri atahubwo nawe nk'uko mbikwemereye tukava mu kiganiro cy'umubatizo ahubwo ukaba ushaka kwinjira mu kindi kiganiro nawe rasa ku ntego urebe kuzana iby'amaturo gusa kandi nari padiri murakoze muragira imana reka bakomeze baganire arakoze mubyeyi ngemanyi urakoze cyane reka nsabe terabongera kumera amashyi ngemanyi ni umubyeyi mwiza ni umubyeyi mu by'ukuri dusanzwe tuziranye nk'uko nabivuze iri ni ituro nazanye kugira ngo uture rero databuja nyakirira ariko se ko nanjye ndi imfura y'umusaza Kamanzi iri ni ituro koko risigura iki urakoze ugize neza ugize neza ubivuze neza uti ni ituro rivuze iki iryo turo urabona ni ituro ni inzoga nazanye kugira ngo nyiture Kamanzi umubyeyi Kamanzi iyi ni inzoga databuja umubyeyi mwiza nazanye kugira ngo nyiguture kuko nakomeje mbivuga ati turamenyeranye twarabanye iryo ni ituro nazanye ariko nazanye n'irindi reka nsabe uriya mwari yongere aryegeze hino databuja mubyeyi mwiza
kuko nakomeje mbivuga ati mfite n'irindi ariko irituro mfite uramfasha nyemerere ndisasire maze ndivugira ijambo urakoze cyane urakoze databuja nakomeze mbivuga kandi nkuko nabivuze nashimye wanyakire neza rero mubyeyi mwiza ubushize ubwo twari hano twagiranye ibiganiro byiza ariko tukubwira ko tugiye tuzagaruka rero ntibyatinze iwacu aho ngaho twagize igitaramo maze bakita igitaramo cy'abahizi maze umubyeyi wanjye ariwe wantumye atuma rugazura ngo nsange aho narindi mu nka ati gira useruke mu gitaramo cy'abahizi nagize amahirwe maze mpahurira n'umusore mpahurira n'umwana wacu bita Ndizeye ariko ubusanzwe Ndizeye yataramaga agahiga ariko kuri uyu munsi yataramye asaba maze asaba kuri we aratubwira ati mugende mumbwire data ko ndambiwe kirambi ahubwo nshaka kumuranza none mubyeyi ngemanyi nyemerera maze gusaba umubyeyi ngusabe umugeni ngusabe umugeni maze tuzishimane turi kumwe tuzishimane dufite umuryango mugari tuzishimane umuryango wacu wagutse murakoze reka ngushimire urakoze ku magambo nyine twasezeranye ntabwo wishe imigambi ubundi icyo gihe twarabivuganye ariko naguhaye umugeni waje gusaba irembo ndamukwemerera ariko muri iyo minsi umusaza we ntabwo yari ahari ndetse na nyirasenge ariko ndumva uyu munsi bahari umugeni rwose naramukwemereye ariko mukwemera ni jyenyine ariko umusaza we ntabwo yari ahari na nyirasenge ndetse ahubwo niba bari aha ngaha ndetse bari hano bashoboye kumukwemerera nangwa se bakagira izindi mpaka bagira ariko ntabwo natanga umugeni njyenyine bahari umukobwa ni uw'umuryango ati umuryango mugari kandi mwari umukobwa usabwa ni uw'umuryango ati rero umuryango ari basaza be ari ba nyirasenge babona mu muryango wo kwa Augustin uwo basabira cyangwa undi wenda hari kizira afite mu muryango wacu yagira icyo avuga mwanyarutse mukagira Imana abafite icyo bavuga kuri uyu mwanzuro w'umusaza Kamanzi ibyo murakoze ibintu umusaza Kamanzi yavuze ntabwo abeshye aya ndi musaza we mu by'ukuri umukobwa twaramutanze nta kibi twabonye muri uwo muryango twarawishimiye kandi umukobwa mu by'ukuri twaramutanze kandi twishimiye umukwe wacu Claude niyo kaze rero umugeni n'uwe twaramutanze murakoze ati nta musaza we nanjye nkurikije ubupfura bw'uriya muryango icyifuzo cyabo kandi muzehe Kamanzi akaba atashidikanyije mu kumutanga ati nanjye nka musaza we ndamwemeje sawa murakoze data ni Kamanzi pe ariko nabaye ndagira inka ze ngiye gushora ngiye kugera ku bwato umushumba we uriya musaza inka barazitangiriye azibuza gushoka ubwo rero nazamutse mfite umujinya kuva icyo gihe kugeza n'ubu ngubu ahubwo mubarizi uramubona icyatumye inka zacu azitangira akazima iriba kandi zari zigiye gushoka amagambo yanjye nayo inka zanjye zari zirwaye uburenge maze abona izanyu zije kandi zishaka gushoka byari ngombwa ko akora ibyo ashoboye kugira ngo inka zanyu azimire izanjye zitazanduza uburenge rero muvandimwe keretse wenda waba umuhora ko yabujije inka zanyu kurwara uburenge ariko
turi imfura kandi dukundika niyo mpamvu umushumba wanjye yabujizanyo kwandi rubure baje baduha raporo yuko bakubise inka zacu bakanga kuzishoka nanjye aho nari nicaye nari mfite ubwoba se ndatanga umugeni mfite raporo yuko bakubise inka zacu ariko ubusobanuro batanze dusanze aribwo nanjye ndi nyirasenge nta kindi kibazo dufitanye n'umuryango wadusabye umugeni turamubahaye nka nyirasenge twakiriye impano ndagira ngo ibi byose bisimura bayobozi mu rurimi rwumvikana neza abuze impamvu ku ruhande rwa Augustine batumye amashyi ahagije ati mubyeyi Kamanzi rero burya imfura nishima murakoze cyane Kamanzi ndanezerewe nishimye mu by'ukuri uri imfura kandi umfura umuntu ara nishimye ariko kandi ayangaye ureba ni amata kandi ni amata atari amahumane ahubwo ni ay'izacu rero Kamanzi unyakirire ati ni amata kandi adatera amahumane muyakire kandi mwumve ko ari ishimwe rivuye ku mutima mfite umwana kandi umwana wanjye arahari ni Ndizeye Elias ntiyegere hino maze rero ngo umukandagira gitore kandi agatangira n'intambwe yuje ngaho ndagusaba cyeyi muramubona ariko nubwo kuri ababere gakomeye reka duhamagare umwungirije cyangwa se umurindiye umutekano kuri uyu munsi rwose kandagira neza gitore ariko mbizere uruhanga rwiza niba ugaragaye wa mbere mbizere umusore wuzuye kandi wemye ngaho Imande zose aturaho byuna birinduka nta kibazo ati muraho namwe banya yongiye muraho namwe biyo ngo muraho urakoze imana ngayicarire utuzi urakoze cyane Kamanzi mu byukuri koko wamubonye Ndizeye umuhungu wanjye kandi nkunda rero ndabizi neza hariya mubona hariya yicaye ntago aratose ntago arashyira umutima uhembera ntekereza ko aza gutuza neza abonye umwari wadusezeranije urakoze murakoze ugize neza nanjye kunyereka umukwe wanjye kandi mwankwereye numvise nanjye nizerewe cyane kandi niko amasezerano ameze kuva kera niko byari bisanzwe umukwe yarazaga agasaba umukobwa hanyuma akamukwera niko bisanzwe utweretse nyine umuhungu wawe ariko n'umukobwa wanjye mukanyarika aze namwe namwe umuntu
Umufasha mwiza umuhabwa n'Imana ibyo n'ukuri naguhawe n'Imana umunsi wande ebaga mu maso ukanyemerera kotubana ni wowe rukunda nari ntegereje ubusore bwanjye nabumaze ngusengera none tugiye kubana umukunzi wanjye ni wowe rukunda nari ntegereje ubusore bwanjye nabumaze ngusengera none tugiye kubana umukunzi wanjye Haricho na ura gutaraza Unduzuye Ubutu zaga tujinama Urume nijisho ryundi Nabigize inshingano zanje Uhorunezerewe Kuva umunsi wande Waga maso ukanyemerera ko tubana ni wowe rukunda nari ntegereje ubusore bwanjye nabumaze ngusengera none tugiye kubana umukunzi wanjye Baby, na undi na ruziga mitari wowe Nyemerera, nguseguza gatuza na gutujemo Mazinge nawe, duhurire Ahaba biri bahindu kumwe Iteka ryose, ni wowe Ni wowe rukunda nari ntegereje Reka nifuje n'umugeni bose mugabo wanjye mwiza nifuje guhagarara mama wawe Imana bose abireba
mugihe twatwava ku muryango wawe ngaho ubikore wihuse mama nabikoze nyuma kugira ngo abandi bose babirebe ukabyarawe bagira attention icyo bita attention atrawo gakazana keza ariko uyu mukobwa ni mwiza n'ukuri bebe warihaye kabisa bakumera amashyi bakumera amashyi umukobwa ufite ubwitonzi bwiza nta nawe n'ahandi nyobora amako menshi ariko uyu mukobwa ni mwiza kabisa ngaho muze hano ati sheri ni ndize bivuga na kanje kuko njye urabona ko nayo nambaye kiziriko ati sheri ati burana ukore akandi ga surprise ukurikije ibyiza unyeretse umuryango mwiza unyeretse ukandamukiza ababyeyi banjye neza nanjye ngiye kuguha kado ufite kado nayitange ya surprise mumumera amashyi ntacyo mwamukoze murabibona ariko abantu n'abahanga bakora ibintu byabo batuje kandi biri mu bwenge Rusaza nk'umuvinyo uko iminsi ihita rurushaho kukurumana Mumfashe mu basuhuzi. Bravo, nabo kabyaranye. Abanyamakuru yafotoye batabo akabifashe cyari kuba ari ikibazo. Ati muraho abantu mwaje gushyigikira, murakoze abantu b'Imana. Noneho rero bize nubwo turi iwabo ariko gira gutyo twereke uburyo uzajya umumara umuruho ukamwicaza neza ukamugezayo avuye muri kampani. Mufata ahantu heza umwicaze ahantu atuje rwose umugezeyo bakumera amashyi ubu wasobanutse twashingiye umusore mwiza pe nawe icara ukagira imana fata ibyicaro byawe mwami ukagira imana
so deep in love. Chocolate, mundo con un ya suro con no, mundo con un la, murimacho ni rosasa.
bebe kugira ngo umwana azavuka azanwe umuhondo ndetse urabona na Agnes nawe
afise inzobe itamuye atazabura amata bebe nanjye muhaye inka izamukamirwe iteka ryose ndishimye cyane uyu Agnes ni mushiki wanjye ni nategereje uyu munsi nkufitiye amatsiko none Imana ishimye ko nkubona nanezerewe cyane rero kuba yateranije iri teraniro ingana gutya kubw'ibirori bye ndetse n'umutware we yabonye uyu munsi wa none ndizeye mu by'ukuri kuba nishimye ndi kumwe mpagaranye n'umudamu wanjye n'umukobwa wanjye ahangaha natwe tujya kuva iwacu hariya mishigane twabitekerejeho kubw'ibyishimo twese tubona ko tutagomba kuva imbere ye nta kintu natwe tumufashije cyo kubaka urugo ubwo rero mu by'ukuri naho twamuteganyirije inka kugira ngo noneho nk'uko imbere twiteze ko bagomba kubyara hungu na kobwa noneho bana nabo bazabone ikizabafasha kugira ngo bazakure neza kandi nanone nk'uko n'abandi bagiye babivuga ngo ni abana beza bahuje inzobe nziza iyi nzobe yabo ntigahinduke bazahore basa neza kandi bazahore bashimishije rero mu by'ukuri nkaba nazanye n'urwandiko kugira ngo noneho ubwo bagiye kujya hari hakurya niho turagiriye noneho uru rwandiko ruzabaheshe kubona inzira yo gutambuka yo kuzagira umuntu bakoma imbere nibazagerayo aho inka zanjye ziri bazagenda babwire abashumba barabizi bazasobanuramo inka nziza maze bayibahe izabagirire akamaro murakoze cyane atubanye neza ni imfura kandi yabitweretse niyo mpamvu mpagaze ahangaha mvugiye umuryango ukaba wantumye ngo uguhaye inka iyi nka niyo kuzagufasha mu rugo rwawe ntukabure amata uzahora n'abana murakoze Agnes murumuna wa madamu bebe ni mubyara wanjye urumva rero ni byiza umuryango wa madamu ari n'uwanjye kuko bose ni abavandimwe bacu rero nk'umuryango wanjye twifuje kubaha impano tubifuriza ibyiza gahunda yabo bafite iracyakomeje tuyishyira mu biganza by'imana ngo ikomeze iyobore kandi izagende neza tubifuriza ibyiza bizagwiza mu rugo rwabo iyi gahunda bateguye ntibajije iyindi zizakurikiraho Elias Agnes Bonne Chance kandi felicitation nyinshi cyane Imana ibahumurishe Congratulations. Thank you very much. If I may, Jean-Claude Rose, Navana, you need to. I'm going to go to the hospital.
uzuburyo aje ari kwirukariye atabandi bantanze mu kabyara uyu no uyu nawe ko haje rwose iyo foto itakwiye ntubona ari ibintu byo wabura mutabizi. Thank you very much guys. Ako mpamere amashyibo no bantu mu kabyara niba ari ikintu gikomeye nukuza wiruka atinze amagambo nanjye mu rwego rwo gushyikira umuntu wadukunze akaba yakunze na mushiki wanjye mu rwego rwo gushyikira umuryango wabo mushyashya utangiye si ubugusa tuzaguma tubikore byaba mu bitekerezo byaba mu bufasha bw'imbaraga ndetse n'ahandi hose tuzakenerwa nanjye mu bushobozi bwanjye mbemereye inka ubwo ngubwo mu gihe gikwiriye kitari kirekire cyane bari kugacyura murakoze cyane. Ariko karanyoga kunareza gusa
Harry Chapos. Go! Harry Chapos.